Ndaba suhuje ni ibisanzwe ni Kamere Ange nifuje uyu munsi kubaganiriza ku kigori duhinga iwacu mu Rwanda. Ikigori buri umwe wese azi arakirya aracyotsa ntazi ngo kimumarira iki mu buzima. Ese buriya wari uzi yuko ikigori kivura umutwe? Ese buriya wari uzi ko ikigori ikiruhura umubiri unaniwe kigabanya umunaniro ukabije mu mubiri? Ese buriya wari uzi ko ikigori gifasha mu ngingo zawe z'amagufwa kugira ngo zibashe kwiyegeranya? Ese wari uzi ko ikigori gifasha mu misokoro? Ibyo byose rero nibyo njya ngo nkuganirize kugira ubashe kubisobanukirwa. Ikigori rero uragifata ukagiteka ukagikuraho biriya bishishwa byacyo ukagishyira mu isafuriya ugateka ukarya. Nibura mu minota 15 kiba gihiye ukarya. Kigufasha rero kuba cyakuruhura, kikakuruhura mu gihe unaniwe, mu gihe wumva urwaye umutwe, mu gihe wumva mu ngingo zawe zitameze neza. Twihutira kujya kugura ama action cyangwa se ama edex cyangwa se ama biriya binini byose bigiye bitandukanye. Biriya binini icyo bigufasha, okay, ni byiza ariko ntabwo ari byiza nanone, kuko urabinywa mu kandi kanya ukongera ukaba zifasha izindi ndwara runaka ziba bya binini biba byagusigiye. Ariko iyo ufashe cya kigori kitarera neza ukagifata ukacyotsa cyangwa ukagiteka ukakirya, bigufasha kwirinda izo ndwara zose. Ese wari uzi ko buriya iyo ufashe ikigori ugafata imisatsi yacyo ukayivanga na marita? Marita ni inturusu, buri umwe wese arayizi. Ni inturusu ijya kuba nk'umweru, hari benshi batari babizi. Ariko iriya misatsi yacyo iyo ufashe ukayivanga n'inturusu yitwa marita, iyo nturusu hari abatayizi ariko ubutaha nzayibaganirizaho ubwayo. Ariko iyo ufashe amababi yayo ukayavanga n'imisatsi y'ikigori ukavangamo n'umucyayicyayi, ibyo bintu byombi uko ari bitatu ukabiteka bikabira, ugafata amazi yabyo ukayakamura ukayashyira mu kajerekani ukabinywa mu gihe kingana n'icyumweru. Umva, niba wari urwaye impyiko zaziyongera zigasubirana uko zari zimeze, ukongera ukaba normale, ubuzima bwawe bukongera bukagenda neza, muzi neza ko iyo urwaye impyiko byimba ibirenge. Iyo urwaye impyiko muzi neza ko rimwe na rimwe iwacu mu Rwanda urayirwara bigasaba ko twoherezwa mu mahanga. Ariko iyo wakoresheje ibyo nakubwiye, ubu ufashe ubwirinzi 100% bwo kutazongera guhura n'ikibazo nk'icyo ngicyo cy'impyiko, kandi n'ama infection yo mu maraso akabasha kuva mu mubiri. Ndagusabye rero koresha ikigori waje turagihinga buri munsi, ari imisatsi yacyo ni ingirakamaro, ari ubwacyo ku giti cyacyo ni ingirakamaro. Umva, kora uko ushoboye ubikore, kandi nkwibutsa gukora like, subscribe, ukora comment. Umva, byose bikore kugira ngo icyo nzajya nshyiraho buri cyose uzajye ubasha kukibona. Bye, naho butaha.